Mu kiganiro n'abanyamakuru kuri uyu wa kane, iki kigo gifite mu nshingano ingufu cyemeye ko ikoranabuhanga ryacyo ryananiwe kwakira icyarimwe ibijyanye no kwinjizamo ibiciro bishya ndetse no kugura umuriro, maze uburyo bwo kugura umuriro bugahagarara cyangwa bugakora nabi. Uyu ni Major Engineer Kalisa Jean-Claude, umuyobozi wa AUCL. Ni imibare myinshi ibikorerwa icyarimwe, kubera ko n'abantu baba bagura umuriro ari benshi icyarimwe. Nibyo byatumye sisitemu igerageza kugaragaza ko irimo igenda buhoro, ubundi ikavaho akanya gato ikongera igasubira. Kugira ngo nsubize ikibazo cyawe, bifite aho bihuriye. Uku kudakora neza byateye igihombo abaturage bashatse kugura umuriro bikanga, ndetse bamwe banasaba ko ibyangijwe no kutagira umuriro byakishyurwa. Aba ni bamwe mu bo twaganiriye muri iki cyumweru, baragerageza kwerekana igihombo batewe n'ibi. Bacuruzaga nk'ijana, twari twacuruje nka 40, twari twahombye. Kubera kubura umuriro gusa? Kuva kuwa gatanu nta muriro dufite, kandi dufite ibikorwa, dufite amasaro, dufite n'amazi arimo abapangayi, ntabwo tubacanira kubera ikibazo cy'umuriro. Mubatubwire badukemurire ikibazo, kuko business dufite zose zapfuye. Mbese ibintu byagenze nabi, tumeze nk'abantu bapfushije, turi kubaza nimba turi burye byaducanze. Ku rundi ruhande, ibyangijwe no kubura umuriro kw'aba baturage ntabwo bizishyurwa n'iki kigo, ngo kubera izi mpamvu zisobanurwa na Mugiraneza Jean Bosco, umuyobozi mukuru wa REG. Gusa kongeraho ko abaturage bashaka kwishyurwa ngo banyura ku kigo cy'igihugu kigenzura imirimo imwe n'imwe ifitiye igihugu akamaro rura. Habaye umurongo, kuko umurongo ntabwo wakwangiza icyuma cyangwa imashini, cyangwa se kuba waguraga kuri mobile money ukagura ugiye wenda ku mashini isanzwe, ntabwo byakwangiza igikoresho. Ikindi hajemo ibyo bintu by'impaka, ubundi rura ifasha kugira ngo ibe yarenganura cyane umukiriya. Ikigo cy'igihugu gishinzwe iby'ingufu kikaba kivuga ko ibibazo byose byakemutse saa munani z'ijoro ryo kuri uyu wa kane, ngo abantu bakaba babasha kugura umuriro uko bisanzwe.